Kagame kubera ko yahiriwe n'ibyo bintu by'intambara byo yigamba agahanura indege kwicara bya Imana akabona nta kibaye akagira uruhare muri ibyo bintu bya genocide y'abatutsi ntihagire ubimubaza ahubwo akabikoresha buri gihe akagira uruhare muri genocide y'abahutu ntihagire ubimubaza agatikiza miliyoni z'abanyekongo ntihagire ubimubaza akajya mu ntambara muri Congo umwaka wa mbere uwa kabiri imyaka ikaba 25 ntihagire ubimubaza akiba muri Congo ntihagire ubimubaza yarashyokewe rero agatekereza ngo iyo business model ngo izahora imuhira buri gihe cyose ariko urabona ko ibyo bihe rero byashize kuko ubundi abari bamushyigikiye muri uko muri ibyo bintu byo yungukiramo by'ubwicanyi n'ubusahuzi urabona ko nabo barimo guhinduka ntabwo bahindutse ariko barimo guhinduka kuko noneho babona ko bishoboka ko n'ibyo ngibyo bavandaga kuri Kagame babona ibikubye inshuro nyinshi bakoranye na Congo aho gukorana na Kagame ntabwo bahindutse nk'ukuntu wari urimbajije Yosefu ariko barimo yego ibigaragara byo ni uko Kagame yatsinzwe muri Congo nubwo adashaka kubyemera amagambo ye yose iyo yasesenguye nicyo yerekana ari ukwihagararaho ari nayo maganya ibyo byose byerekana ko yatsinzwe kandi kubera ko yateraniweho noneho n'abanyekongo bakangutse agaterwaho n'aba mbese n'akarere uyu muryango mbese uhuza ibihugu by'uburasirazuba muri Afurika bagaburirwaho n'amahanga yose amubwira ngo cucirwaho n'izo ngabo noneho z'ibyo bihugu byo mu karere ziri hariya nta handi nta bwinyagamburiro Kagame afite agomba kuva muri turiya turere yafashe noneho ukibaza ngo inyungu Kagame avanye hariya ni iyihe igihombo avanye hariya ni iki igihombo kinini cyane ubuzima bw'abanyarwanda buhatakariye umubabaro w'abanyekongo wiyongereye ku byo yari yarabateye ukibaza uti se bwa buhanga byo bwo Kagame arimo kwigamba ko ari expert mbese ko ari akataraboneka mu bintu by'intambara ese koko niko buriya abajenerali b'abajenerali koko nyakuri ndatsetsa abantu ntabwo ariko sinshaka kumutuka ntabwo ntukanagiye ariko bigikugije umu ofisiye w'umuhima twabaga hamwe ku rugamba hariya nyine rwa rugamba rwa FPR yitwaga Kabura oya Kabura neza yigeze kureba abantu nyine bamwe akaba ngo bari ba majora abakapiteni n'iki byose aho ngaho tuzerera nyine mu dutoki tw'abagande baradukubise inshuro turi aho ngaho nyine muri Uganda muri turiya dutoki two muri Uganda noneho sinzi umuntu umwe yavuga ngo kandi ngewe ngo nari majora ngo amureba mubwira mu kinyangore ngo reba mbendeji ni majoro ki majoro yente niyine nkoko majoro yego ndabyibutse urumva ntabwo ari byo mvuga si ntabwo mwise generali yego oya ntabwo mbi mwise ibyo yihaye ibintu by'ubujenerali ibyo yihaye ariko nagira ngo mwibutse yuko abajenerali bashobora icya mbere ntabwo babyigamba ntabwo bigamba ko nta muntu ujya wigamba ko ari umujenerali ukomeye abandi barabimwita ariko cyane cyane bikava mu bikorwa by'intambara by'abakoze kandi ibikorwa byagiriye akamaro abaturage cyangwa se akarere cyangwa se isi abajenerali bo tuzi ku isi dushobora kuvuga ariko kuba wakwigamba utyo kure ngo abashaka kubaza iby'intambara muzaze mumbaze jyewe Jenerali Kagame ariko aba mu ntambara zo kwica abaturage none se kwica abaturage no kubagira impunzi mu gihugu cyabo hari ishema ririmo ibyo ishema ririmo ubujenerali burimo cyangwa se kugeza ugafata Bunagana ahantu hari ugafata Bunagana wavuga ngo ubujenerali wavuga ngo byari bigamije inyungu yavanyemo ni iyihe ubujenerali agaragaza hariya ni ubuhe
turangirize aho dushimangira nuko Kagame ejobundi uzava muri ibyo byo bice by'utwo duce twafashe kandi uzahava igihombo kibaye ku banyarwanda bapfushijeyo abana babo nabo babo bitakora abanyamurenge ngo ukigike ubeshya hamwe n'abakomerekeye aho ngaho hamwe n'abanyekongo bapfiriye hariya n'abandi b'impunzi bangana kuriya icyo ni cyo gihombo ariko kuko nk'uko kisegadi yabivuze nta buhangange muri ibyo ngibyo kuba wakwirata ko ngo uzi iby'intambara kubera ko nta kintu kigaragaza ko kirimo ubuhanga bw'umujenerali muri icyo gikorwa wakoze cyo gutera Kongo muri iki cyiciro nibyo ngibyo nagira ngo mvuge urakoze cyane hari ukuntu ujya uvuga ko abajenerali bashaje bakunze gukoresha uburyo kera bwigeze kubahira kandi bikaba bitakigezweho ugeze kuvuga ko business model ya Kagame ishaje ikecuye ndetse tuza no gushyiraho rya jambo rya Tshisekedi aho avuga ko Kagame ari umuntu retrograde harya wakoresheje irihe jambo mu gusoza wasinasoza sixwell ijambo wakoresheje rya retrograde wasi murakoze mwembe nari navuze yuko nyine yasigajwe inyuma n'amateka yego yasigajwe inyuma n'amateka atekereza ikinyuma nyuma yego yego murakoze cyane akantu yenda gato navuga ni akantu nagira ngo nunganire Dr. Théogène Rudasingwa kuri biriya by'uko Kagame yaneguye Tshisekedi ko atatsinze amatora nibutsa yuko Kagame abagerageje guhangana nawe mu matora abatarishwe barafunzwe abandi baramenengana ndetse n'abatavuga rumwe nawe bavuga bati tuziyamamaza nawe n'ejo bundi hari disikuru yabivuzemo ati nabo igihe iminsi yabo irabaze igihe tutarabahagurukira ntibavuge niduhaguruka ntibazamenya aho banyuze hari icyo cyo gushimisha abantu uzi uko yabivuze sixth yakoresheje amagambo ariko kandi abizi Kagame abavuga kwica cyangwa se gufunga yavuze ngo we shall take care of them we shall take care of them umuntu ahita yumva rwose bariya abantu bose bari mu Rwanda yikoreye barimo bayingabiye n'abari mu mahanga n'abari mu mahanga nyine batavuga rumwe nawe ni ukuvuga ngo nabo tuzabahagurukira nyine tuzarangiza ibyabo ni ukuvuga rero ko Kagame kwirata cyangwa akanegura abandi ngo ntibatsinze amatora abashaka guhangana nawe arabafunga arabica arabamenesha n'abari mu mahanga akavuga ko mbese azabahigisha uruhindu ikindi navuga ni uko kwiba amatora nko muri 2003 bose n'ikizi bose ko yatsinzwe amatora ariba abantu bari mu gisirikare batanze ubuhamya avuga ukuntu bareye batera ibikumwe batera amakashi bagira bate n'amamodoka agatunda amakontineri y'amajwi n'ibindi kwa ngo nibabarura bizagaragare ko Kagame yatsinze twagira mu matora ariko ikindi ni uko reba uriya wafunguwe ejobundi Dr. Niyitegeka imyaka yafunzwe yose azira ko yashatse guhangana na Kagame mu matora reba uriya mukobwa wa Rwigara Diane ukuntu yafunzwe n'umuryango we rwose Kagame agazimya burundu n'imitungo yabo n'iki byose akabigira ubusa nka bya biri bya mwungere wa nyankaka kubera ko uwo mwana yashatse kwiyamamaza biriya nyine biragaragaza ko Kagame ibyo avuga mu by'ukuri n'ukuri nyine biratandukanye cyane ni umuntu ubeshya kandi akumumiriza akigira igihangange abeshya abantu kuko abanyarwanda baramuzi kuba yiba amajwi kuba yarahinduye amategeko ategeka ubuziraherezo abanyarwanda barabizi kuba rero yaseka abahandi ni ikintu kigayitse cyane kinagaragaza nyine wa muco we wo kubeshya akandi kantu nagira ngo mvuge ni uko mu gihombo gikomeye cyane iriya ntambara isize izasigwa murebe nk'umuntu w'umututsi muri Kongo asigaye hehe nyuma y'intambara asigaye nyuma y'intambara haba ari muri Kongo haba ari no mu karere umututsi asigaye hehe inyungu akuye muri iriya ntambara niyihe nagira ngo nsoreze aho ngaho mbashimira murakoze
nanjye reka ngushimire muvandimwe Six Bell, shimwe n'umuvandimwe Togene kuri kino kiganiro, kwari ukubwira abanyarwanda mu by'ukuri aho ibintu bigeze byo muri Congo hari byinshi byo kuvuga, ntabwo umuntu yayambara muri kino kiganiro kimwe. Turabizeza inshuti za radio bishaka ko rwose tudatindiganyije tuzakomeza kubageza amakuru no kwibasesengurira amaganya ya General Kagame yerekana gutsindwa muri Congo. Murumva rero inshuti ziduteze amatwi ko ibyo twavuze biriho bisura aya maganya ye arabivuga. Ikibabaje si umwicanyi nka we n'amaganya ye, ikibabaje ni Abanyekongo, ikibabaje ni akarere, ikibabaje ni Abanyarwanda bazishyura mu by'ukuri ibyo batakoze. Nshuti mwarimu duteze amatwi cyari ikiganiro nyine nsubiremo disikuru turi insina ngufi amaganya ya General Kagame yerekana gutsindwa muri Congo. Mukamwe ari kumwe nanjye Joseph Ngarambe, nkaba mbasezeyeho kandi nabashimiye kuba mwaduteze amatwi. Nibutse kandi ko mwari kumwe na bagenzi banjye Dr. Tejune Rudasingwa na Bwana Sixbert Musangamfura, nongeye gushimira. Aho bwije rero muramuke, naho bwakeye mwirirwe kandi mubererwe neza.